Reka rero nutujye tubahe ikaze rero, nshuti bakunzi ba Nonaha Official TV. Nagira ngo mbasabe rero uyu mwanya munyemerere amakuru yacu rero tuyinjiriremo gutya. Nuko rero none ubuyobozi bw'urubuga nkoranyambaga rwa X rwahoze rwitwa Twitter bavuga ko kuva bwareka kugenzura cyane imyirondoro y'abarukoresha, hagaragaye cyane ukwiyongera kw'abatangaza amakuru y'ibinyoma ndetse n'agaragaramo kwibasira abantu hashingiye ku bwoko bwabo. Ni muri urwo rwego rero X iteganya kurushaho kugenzura imyirondoro y'abatangazaho amakuru mu rwego rwo kugaragarira icyizere abayasoma. Umwe mu bayobozi ba X witwa Nikita Bier avuga ko urwo rubuga rurimo kugerageza uburyo bushya buzajya bugaragaza umuntu ukoresha X, igihugu aherereyemo, igihe yatangiriyeho gukoresha X, uburyo akoresha mu kugera kuri urwo rubuga, n'amazina yagiye akoresha kuri urwo rubuga n'inshuro yagiye ayahindura. Ubusanzwe abakoresha X bagaragara aho baherereye mu myirondoro yabo, ariko ku rubuga ubwarwo ruzajya rwigaragariza ayo makuru y'aho umuntu aherereye igihe yashyiraga amakuru kuri urwo rubuga. Ibyo bizatuma abasoma ibitangazwa kuri X bashobora kugenzura ukuri kwabyo n'umwimerere wabyo. Rero ni inkuru kenshi mwakunze kubona, benshi bakunda gupostinga ibintu byinshi bijyanye kuri X. Benshi bashyiraho ibyo bashatse, bashyiraho video zo bashatse, bakunda gushyiraho iterabwoba, bakunda kwibasira abantu bitewe n'ubwoko bwabo, nk'uko wenda mwakomeje kugenda mubyumva. Rero ni amakuru yasakaye, bisa nkaho ari ibintu bigiye kugenzurwa cyangwa bigiye gushyirwa mu bikorwa, kuko iyi nyir'urubuga rwa X cyangwa wenda abashinzwe urubuga rwa X rwahoze rwitwa Twitter bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo babashe kuba bazajya bagaragaza abantu batangaza amakuru, kuko abantu benshi batangaza amakuru babaye abanyamakuru babaye benshi cyane, bashyira amakuru atari meza ndetse kandi bibasira n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ugasanga umuntu agiye ku rubuga atutse undi, ndetse kandi ugasanga yibasiye igihugu runaka. Ugasanga hari benshi mwakunze kubona bakunze gupfobya jenoside, hari benshi bakunze kujya bashaka ikintu kugamba, baza bagambanira igihugu bise mu mazina yabo. Ugasanga akenshi usanze bashyizeho location itari iyo mu gihugu cyabo. Rero ni ibintu biri automatique bizajya byikora, umuntu agafungura X direct agahita ajyaho igihugu aherereyemo, imyirondoro ye ya bwite, byaba na ngombwa rero n'amazina y'irangamuntu niwe azajya ajyamo kugira ngo, cyangwa nimero ze z'irangamuntu, kugira ngo abashe kuba gusobanurwa imyirondoro ye ya nyayo y'uwo muntu, kugira ngo abakoresha urubuga rwa X bajye bazaho bazi icyo baje gukora. Rero nizo updates zari zihari uyu munsi. Ndabasaba gukanda subscribe kuri Nona Official TV kugira ngo tujye tubana buri munsi. Rero njye mukomeje kubana muri aya makuru ni Nkurikiyimana Theogene, tuzajya tubana mu tuntu n'utundi, mu makuru ari updates muri uyu mwanya. Ndetse kandi kanda subscribe by the way kugira ngo ushyigikire rero ikinyamakuru cyacu cyangwa YouTube channel yacu ya Nona Official TV, kugira ngo tujye tubana buri munsi. Rero dukurikiye kuri TikTok na Instagram ni Nona Official TV, kugira ngo tujye tubana buri munsi. Ciao ciao.